niko bimeze. None ubwo urumva yagombaga kuza mu bukwe yambaye impuzangano y'imfungwa y'ingororwa, sibyo? Mu bukwe bwa Miki harimo ingororwa n'abaserive. Urumva abaserive bari kuza bambaye amakote wapi, nabo bari kuza bambaye imyenda y'uniform. Umvishe niyo sorute bagombaga kuba bahaye mama wa Miki. Mama wa Miki yagombaga kuza nawe yambaye impuzankano. None wumva ko gahinda nahereyeho mvuga, urumva avuye mu kirori yariye, yabonye ibiri kubera hanze amakamera iki, umvishe nimugoroba aratashye, arongera atahehe ako gahinda nyine. Ibaze noneho agira ngo wenda twumvishe hagati ya Miki na Regisi, ni nabwo twamenye ko Miki ari we wafungishije nyine. tubahaye ikaze rero kuri Defia Empire. Njyewe nk'ibisanzwe ndi Orchid Empire, nyita promoter, nyita ambassador w'Imana hano ku isi. Nyankunda kubwira abantu rero ati niba ufite icyo ushoboye, niba ufite icyo mugenzi wawe adafite, mufashe, kuko nta wamenya, wasanga ari wowe mahirwe ye, wasanga ari wowe muhamagaro we kugira ngo agere ku nzozi ziwe. Hano rero twakiriye icyamamare kabisa. Ariko man bros, kuseka neza man. Ukuri muri comment mufitanye isano na basemungu sha. Uriya mu comment mace yo guseka neza biri seriye. Uriya agiye umuntu afite ikintu kizima ndakivuga mu comment, ariko njya nyanyura kuri za murandasi zawe. Abiziko nta muhungu ndabona, nta muhungu ndabona ngo mubone ngo aseka neza cyangwa ngo ni icyuki imana. Sure. Ariko muri comment barabivuga. Anyway, thank you, appreciate. Meze bite se sha Orchid? Ni ibisanzwe nuko nyine amafaranga ari kugenda bura ngo twifashirize. Ni Orchid promoter. Ako zimana wowe ubona uri kubonye nka hit nyine tu iri hejuru. Nago wakwitwara nka bano wa star nyine ugasanga ngo kugira ngo ufashe umuntu ngo uri kumwa approachinga ngo agwa amafaranga. Wapipe. Ngicyo ni ikintu kitazamba. Nyine bajya bavuga ngo abantu barahinduka. Ariko icyo cyo ahubwo zumenye uko byagenze ko bisanga biri kuba. Oya. Nubwo niyo wahinduka ariko uko biri hari ureba ukavuga ati nanjye namufasha. Yego. Ariko uyu munsi turi kwa kane. Today turi kwa kane. Ejo azaba ari kwa gatanu. Umujene ko arongoye umwana mwiza wana. Ndaro umurara. Yego kabajene mani bari kugenda bakuramo ibyana bizi. Abakobwa beza bariho mani. Ariko abonye imbaraga za internet, abonye imbaraga za social media. Imbaraga za social media kaniyereka abantu. Babyita gukingurura. Wari ukinze ureyuye. Reka nitwikurure. Etienne no wahe? Etienne wo muri bigomba guhinduka se? Cyashoboka. Jobundi se bwari ateye ivi se? Amujene wateye ivi. Ako uzaritera ryari mana? Nagiye mu murenge ho yanjewe ibyo ngibyo nta. Abajene mu ngana barimo baratera amavi. Akashuma umukobwa nzaterera ivi. Azaba ari rurangiza. Ase buriya kugira ngo umuntu yisange, kugira ngo nk'umukobwa yisange bamutere ivi, nyine urabona yukundana n'umuntu ariko ntamukundana, ubona ari ibintu by'agahezo. Hari n'igihe mbona njye abakobwa mani baragowe. Ubundi ikintu ugomba gutekereza nuko umukobwa avukana amahirwe ya 70% byo kuba yabumbukire cyangwa se byo kuba yatera imbere. Kabone nubwo 70%, kabone nubwo wabo baba bakennye mani. Umukobwa avukana amahirwe yo gutera imbere. Icyambere wenda kuwavukiye mu buzima bw'ubukene we ahura n'ibizazane, aribwo usanga afite udupfundiko, ugasanga afite tutuboro twarabyimbye seriye mani koze. Urumva ku myaka y'7 aratangira kwikorera ka 15. Urumva ubusanga ubuzima bayo mu bwana n'ahantu butandukanye n'ubw'umuhungu. Ariko ku mwana wavukiye ahantu bishoboye, mana kurabona icyo ashaka cyose. Ni wa mwana usanga ukabona nyine ukabona ateye neza, arasa neza nyine. Ewana from nowhere ujya kumva ukumva ngo yashatse. Cyakora reka nkubwire ko ndashakana n'umuntu wa danje. Ibyo ngibyo byo kuvuga ngo
yaravukiye n'ubundi wavukiye ahantu heza aba ari heza nyine aba ari heza ese wavukira ahantu heza ukavuga ngo ubayeho nabi umutipe ukavukira ahantu heza ukaba imbwa urugero abantu benshi banywa itabi ni usanga ari bakavukire kugira ngo uzabone umushi ntabwo nkubeshya kugira ngo uzabone umushi wavuye Icyangugu cyangwa kugira uzabone umuntu ngo yavuye ngo za Nyamagabe ngo yavuye ngo za Gicumbi ngo yavuye ngo za Gakenke ugasanga ngo yageze mu mujyi wa Kigali ngo afata drugs ngo anywa itabi ngo ashyiraho tatuwaje man biva kuri ibyo ni iby'abana b'i Kigali bano ariko nibyo reka nkubwire mana ntago waturuka ariko Cyangugu urahazi bro Cyangugu ariko ejo bundi ndashaka kuzajyayo abantu bashaka kuzabona ndiyo ubwa mbere nzaba ngiyeyo uza amasaha ugenda mu modoka ibaze kuva arahana ariko uje kunywa itabi i Kigali urumva ibyo bintu se bifite meaning bibaho se kuva Cyangugu uje kunywa itabi i Kigali ntago bibaho rwose ahubwo njya nibaza abahungu buraka usanga abatipe umutipe watamiye ibyana byinshi yarabinyugunyoye kunyugunyura karakunyuze mu maso byaragenze mwaragize uko warakabonye kari gukuramo imyenda cyangwa se ukabona agasa uko kavutse wenda kugira ngo babyumve nawe usa uko wavutse oya ukajya ubona urumva kwimenera fone nubwo ari make ariko urumva ukajya ubona like nyine ukabona umwana ukabona yakunyuze mu maboko man yinjiye mu cyumba cyawe mubona ari gukuramo imyenda y'imbere ukabona ari kwahagira 1 2 3 4 5 6 iyo nkuru ukuntu ibiryoshye kuyivuga ku mutipe se ati kariya nk'ibintu ndakazi nyine uko tuba twumva turi proud yo kubivuga ni nako n'abakobwa baba bumva bari proud yo kuvuga ngo njyewe umaze kunyurwamo n'abantu 10 nenda muri comment baze kutubwira experience ngiye maze iminsi mbyibaza gutya tuba turi proud yuko tuba twaratamiye abakobwa benshi n'abakobwa muba muri proud yuko mwatamiwe n'abahungu benshi ntago bibaho buriyo mukobwa kuko abenshi uri umukobwa ese experience urayizi oya nubwo wenda rero ukuntu bigenda nk'umubebi ababebi benshi baba bashaka kuba nyine bumvikanisha ko bakira amasugi nyine nta kintu kibibazi kuko uzarebe kameme bivuze ngo iyo uri kumwe n'umukobwa ukagwa nko kwifoto wenda iyo umuntu utambaye bishimishije cyangwa se wambaye ibintu atikwishe cyangwa se reka tuvuge yambaye ubusa yego siko n'umukobwa yo muri kumwe atungurwa nyine aba yumva ari ikintu cya danje komva rero ngo Yesu we nuko komva rero ngo yagiye hanze ngo arabivuza ati kuko hari n'abakobwa benshi babeshya ngo ni amasugi ndetse ko amasugi y'i Kigali nyine akinayizera ashobora kuba atarahuye n'umugabo ariko atakiri isugi ashaka kwibaza ngo bigenda bite shondaro mbebe wambwira ati niko bigenda tugira ngo se abakobwa benshi b'i Kigali dutakaza ubusigi kuko twahuye n'abagabo hasi habaye muri Amerika ese bigenda bite kugira ngo babutakaze bate basigaye biroteraho se nabo nanjye simbira wenda umujene ajya buri ubundi umuntu w'isugi umusobanura ute without sex bigenda se ku muhungu se ku muhungu nawe nuko nawe n'utaragize ariko umuhungu we ngira ngo ahubwo hari mbona bafera yego se kunarota wakino bugacyo usanga bikaba byarangiye nubwo bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ko ku muhungu bigoye biragoye kuko hari n'igihe uri kumwe n'umukobwa bikakuba reka icyo kiganiro tukihorere ariko wabonye inkweto witwa Miki yari yambitse umbabarire zo kumentioninga si inkweto bodaboda yari afite Pro Max man afite 13 urumva amaze iminsi biravuye mu bukwe amagift aracyari gufungurwa urumva amakobwa ari kuribwa umvise ariko umwana we yambaye bodaboda zicyabi na video wabandi agafite na video mu kirahuri shirari sira ntago ari inkweto noneho ari nabonye bari barimo bavuga ngo
Miki mama we yagombaga kuza mu bukwe bwe. Nyese yari kuza mu bukwe bwe akamwereka iki gibundi uretse kumutera agahinda. Ariko kuza indutero ndagahinda se. Indutero ndagahinda gatera nyina agahinda. Gute se? Noheze reba sibyo yari kuva mu mageragere. Bakamuheza wenda abasiriveya 2 cyangwa 3 cyangwa 4. Bagombaga kuza kumurinda. Kandi yagombaga kuza yambaye impuzangano y'ingororwa. Niko bigenda azana na teni. None se waza wambaye imikenyero? Nanyise ngo ubwo imikenyero agahabwa nishimwe nk'umubyeyi gahunda zarangira. No kuvuga ngo uramwenda mu gihe wafashwe cyangwa se mu gihe amategeko urumva cede. Yego. Mu gihe amategeko yakwambitse uramwenda. Ukuramo ari uko igihano wahawe kirangiye. Nuko bigenda se. Niko bimeze. None ubwo urumva yagombaga kuza mu bukwe yambaye impuzangano y'imfungwa y'ingororwa sibyo. Mu bukwe bwa Miki harimo ingororwa n'abaserive. Urumva abaserive bari kuza bambaye amakote wapi nabo bari kuza bambaye imyenda y'uniform. Umvishe niyo sorute bagombaga kuba bahaye mama wa Miki. Mama wa Miki yagombaga kuza nawe yambaye impuzankano. None wumva ko gahinda nahereyeho mvuga. Urumva avuye mu kirori yariye yabonye ibiri kubera hanze amakamera iki umvishe nimugoroba aratashye arongera atahehe mu gihome. Ako gahinda nyine ibaze noneho agira ngo wenda twumvishe hagati ya Miki na Regisi ni nabwo twamenye ko Miki ari we wafungishije nyine. Yego. Sibyo se muri zero saga zimaze iminsi. Kuza mu kirori cy'umwana wawe ari we wagufungishije. Ibyo ni ikindi kibazo. Ukababona batanduye pe bari bambaye nk'abanyanigeria twari twabikunde twari twadabyishye banasaga neza. Ariko babafotoye nabi. Ndi by'amafoto byo wabona ariko budget yabo yanganaga. Oya hari abantu bafite amafaranga mwana. Bafite amafaranga z'umuntu ufite amafaranga umubonera ye n'utayafite umubonera. Biragaragara ariko bigaragarira ese ko amafaranga bikorwa bakora. Erega man uzi asereka nkubaza abantu bafite inzara hano hanze ariko mu ruka bonarasa neza afite inzara man afite inzara ni rwa rubyiruko rw'inama. Ahubwo urubyiruko nawe turakomeye. Ibaze ko umujene akonsoma hafi 100,000 mu kwezi kumwe n'akazi afite 100 gusa se kireko wa undi nyine utagira. Aragura internet aragura imyenda uzwi ni henze y'abajene se y'urubyiruko irahenze fo. Ujye ubona umuniga wambaye agakote. Ahubwo turakize dufite amafaranga yahese ko nayo shaka. ariko umugabo wa Miki akora iki? Aga promoter promoter. Numu promoter. Promoting andese. Ara promoting nyine kumbona ari udushoti tw'utuvideo yishyira kuri TikTok kandi ko promoting asi. Niyo promotion akora. Nta n'umuntu nzi yazamuye. Ariko nigeze kumva ngo yamanagingaga imbuga nkoranyambaga za The Ben. Yego. Niwe waprodingagaho niwe wagira ati. Uploadingagaho. Ese managing agatese. Amafaranga se ndabizi. Yari secretary. Ibyo numvise. Nose ko numvishe yivugira. Ngiye numvishe yivugira ngo ntabwo yigeze korana na The Ben. Ntabwo bigeze banaho. Nta n'umuntu nzi yazamuye. Ikibazo gikomeye nyine. Wenda tuzi ngo Irene yazamuye Dorcas na Vestine. Yazamura Boss. Cross kane yazamuye na ba Bruce Melody. Aga promoter. Ariko wenda ibyo biranamureba. Twibwire muri comment wenda wabona ariko akutamenya. Ariko umwe umuntu abatazi ibintu kabisa. Abafana be batubwira abo yazamuye bazi batubwire. Ariko ibyose ni kibazo kuba yamupromoter nkuko nawe uri umupromoter kandi nta muntu wazamuye. Ariko nge ndabafite azamuye ndi ubwo nta hantu ndabageze ariko barafite sibyo. Ngewe bro ngewe kana nakubwire sibyo. Ifite genge yanjye. Numva uri kuzamura uri muzamura. Mani guha amafaranga bahita professional agents bro. Ejo bundi rabikora ibintu birenze hano hanze. Ngewe narakubwiye ngo
inshingano mfite hano ni ugufasha abandusha ubushobozi. Niba mfite ikintu nkurusha kangufashe kugira ngo ntago wakanyije mani tutegereze twirebere mwebwe mu bitega amaso kereka wenda niba bya bindi byo kuvuga ngo kumwe ibintu byanga biraguhombanye kabera arahagufati kabera kagusaga byanga bite bitavuga ariko wabonye umujene wakubise umwana w'igishisha uramujama yamukubise inkuba y'urushyi ishumi bari muri content we ashobora ariko ukajya kubona ukabona uguye nko kuri video kera baragutwitsa urushyi nka ruriya ngo bari muri content aho kera ahubwo baraza kujya bana baraza babicaze mu mazi bakore harassment ariko abanyarwanda nabo ikinyarwanda cyabo sinzi ukuntu bigenda kandi nabo ari abanyarwanda. Nari umujene muri face conference yavuze ngo muri press conference yavuze ngo perezida wa Repubulika y'u Rwanda ngo urakoze kuduhereza, urakoze kumereza umwanya nawe wabona yari ari muri content creation awamenya ariko yari ari muri content abajene baranubahuka. Njyewe mpagaze hariya nta sinzi ko nabona icyo mvuga kuri pe moye na president bakaguha mike kuriya nkaba nka element rero dore ibintu byamubaye muri press conference aho president yagiye kuganira n'urubyiruko. Element yarahagurutse bakoma amashyi pe bari bamwimye n'ijambo kakantu k'ubustari nyine hari ahantu kagera nyine kakakurisha nyine kakakwinjiza tu muri press conference nijyana ni muri 2020 Element aramanika ari inyuma abandi bajene bari bamanitse bari gusaba ijambo nyine umukuru w'igihugu mbo abayobozi babaha umwanya abandi nyine babahereza umwanya gutyo. Element yari ibereye inyuma nyine iryo mu badruwaziri nyine harakubora umusitani nk'abayumva ngatajya ahantu imbere sinzi ukuntu wari uri kuri protocole yamubonye abamuhaye ijambo bati hari umusitari wamanitse hariya umuhanzi ngo tumuhereze ijambo bamuhaye ijambo abarahagurutse uzi ijambo yavuze uvuze ati cyo nyako perezida wa Repubulika urakoze ku mu mwanya urumva arangije ngo nitwa Element ele ngo nkaba narakoze indirimbo ifite iminota 4 niryo jambo yavuze se fudetwa ariko abantu nabasasa ndaza no kuyishyiraho no kuyishyiraho ire ngo yarahagurutse aravuga ngo nitwa Element ele narakoze indirimbo ngo abantu bamenye mu ndirimbo ya fudetwa ngo nukuvuga ngo hari ukuntu ngo aba producer ngo dukora indirimbo ngo nk'ubu nkanjye nakoze indirimbo ifite iminota 4 can you imagine man ukuru w'igihugu bro wenda nawe niba yaravuze ibyo avuga kabatenda kapfe gufata hariya nanakikuba urumva n'ishati nambaye nta nubwo nayiha umwanya yego urumva nta nubwo yewe umukuru w'igihugu bro ngaravuga ngo nakoze indirimbo y'iminota 4 baba producer ngo baravunika kumva iki kintu ariko baranavunika byo uzi ibintu wamusaba nta nubwo monetization iri ku rwego rwa perezida umukuru w'igihugu ariko baduye monetize mu Rwanda byo icyo kintu nakivuze nanjye numva monetize bayide nshimiye ahandyaga niyo babona itari ngombwa bayireke ariko witwa Mitsutsu apfiki n'ibintu Kiramani Mitsutsu agira ibintu utamenya. Mitsutsu ngewe buryo undi irasaga ya Mitsutsu nayibonye. Mitsutsu ameze nk'umwana mani kabisa. Mitsutsu ameze nk'umwana. Mitsutsu ntago wavuga ngo ntago ashima kubera ko nta mpamvu yo gushima. Niba ukora ikintu ukagihemberwa nyine hari icyo uba watanze hari n'icyo uba wakiriye. So si ngombwa rero ngo hazemo ngo ibintu ngo nyine ibintu nk'ibyo urabyumva. Ariko nawe umuntu mwakoranye mani naguza kumwanika kuri amani kuri kamera. Cyane ko ngiye numvisha uburyo ki situation yose yagenzemo. Kiramani we arayisobanura. Kiramani arayisobanura ukumva irumvikana. None se kugira ngo uze ngo umuntu bakoranye Kiramani yakoranye na Mitsutsu cyangwa Kiramani ni boss wa Mitsutsu? Mitsutsu yakoranye na Kiramani. Bakoranye iki se? Comedy. Umwe no umukozi wundi. Kiramani si boss? Ni boss wa Mitsutsu. Ako barakoranye. Umukozi nakorana n'umukoresha.
twababonanye se mu maproje video nyinshi si babaga barimo ahubwo iyi sinema nyarwanda nta hantu ntago yatera imbere mu gihe mani tukibona abantu bakitinga gutya mitsutsu umwacteur mwiza ntabyo ubwacteur bwiza ni dutaho umwacteur mwiza se mu bintu ari gukora Aragiye kumubwira ngo iki mitsutsu se nakomeze iyo more kubakire komeza ibyarimo nakomeze iyo more kubakire abona afite iyindi mishinga ariko buriya ntitwasoza mbere yuko dusoza mfite ikibazo hano ngiye kukubaza kuko abasani ako rebo yangirimo abahanzi benshi kandi bakunda guhura n'ikibazo cyo kuvuga ngo akoze indirimbo twayikora ikanatuvuna pe binagaragara tugashyiramo na financial nyine itari hejuru ariko yo ku rwego dufite ariko ugasanga umusaruro iri kuzana yego na financial n'umwanya byatakaje cyangwa se yatwaye nta na kimwe cya gatatu nta naho biri guhurira arakavuga ati se uyu musani imbaraga arazikura nkibaza se ni ikibazo cyo gushora byinshi wenda tukitega inyungu zirenze zise ubundi ukuntu bigenda abanya-Nigeria bafite umuziki uri hejuru abanya-Nigeria umuziki wabo nta nubwo ibaze barajya guhatanira Grammy Award bagahurirayo na ba Chris Brown bagahurirayo na ba Davido urumva umuziki wabo uri hejuru ariko like ibaze ko kugira ngo Grammy Award ibe mu Rwanda dufite abahanzi dufite ba artiste ba dance ariko ntihabe habonekamo waba nominated ubwabyo ni ikibazo nkabijyanisha rero nuko usanga kenshi ikintu cyica abanyarwanda nuko Chris Easy nasohora indirimbo nago Bruce Melody azayishyira kuri story ye Kevin Kade nasohora indirimbo nago Chris Easy azayikoramo challenge ngo bizasaba ko amwishyura ugasanga rero aho kugira ngo dusapotingane dufashanye kandi nitugera kure nitwe bizafasha ugasanga hanini bo bari kubibarira cyane mu mafaranga ngo byarutwa ngo ugakora video mbi ngo ugasigaza amafaranga ngo yo gushora ngo muri promoting ngo muri promotion ariko nanjye niko nabikora ugakora indirimbo mbi ngo ukore promotion nase ko kora nziza neze nukora promotion bagasanga indirimbo nimbi byibuza ariko bagezeyo none se wowe ntago ushobora kubona ikintu cyiza bugikora utiriwe usaba amafaranga mana ubunganye gutyo nta muntu wakugiriye neza bro nta n'inyungu abitezemo noneho n'abahanzi nabo ni ukuvuga ngo nyine bagire neza bigendere none se sibyo umujene w'umuhanzi aba bifata nk'aho ariko kazi ke aribwo buzima bwe aricyo kimutunze sibyo guhaye 100,000 kungure promotion wangura gute promotion wenda reka tubaza abahanzi abatirwa n'urwego ndiho iyo ufashe umubroga wa mbere twemera sikazunguka boss si yakurikiraho bakabwa ufashe 100,000 ukabihereza ka boss wenda ntago tugiye ni urugero ndi gutanga sibyo ukamubwira ngo iyi interview yayipromotinga gute so gukatamo agapostinga w'ikintu akora azabwira abantu be uyu mujene yakoze ikintu cya danje ngo mugende mu kirebe sibyo hari ikindi akora kirenze icyo n'ibyo ngibyo noneho ba bantu bafite uburenganzira bwo kujyayo cyangwa nibageyo sibyo se oya bitero ubu ngubu ushyizeho status ndayirebye hariho link nta kintu kiri bumpushinga ku opening iyo link bitewe ngabishaka cyangwa se bitewe n'umuntu wayipostinze wayifungura nkande ubu mfite nka nimero kanomva abasitani mfite nimero zabo mfite za buri kantu ariko iyo yasizeho link bagomba kumenya se ayavuze iki koko content ye ndayizi yego opening yatasizeho ibintu bya B1 ni mutware ne bari mutware ni bira bintu byo kwishyura aba promoter ngo aba blogger ngo ba promoting ngo talent nyarwanda je nago mbyemera bro twakabikoreye for free cyane ko abantu batugize aba star ari abantu mani
abo ni abantu ufite abafollowers 500,000 nibyo, ariko abo followers 500,000 ntabwo ari abantu wibyariye ngo uvuge ngo ni abana banjye ngo bafite uburenganzira bashaka bakorana iflow gasigarana nta n'umuntu ufite ugasigarana ubusa, sibyo se? Ahubwo sinumva ukuntu nyine abo bantu 500,000 ufite ni ubushake bwabo, ubyavuye mu bushake bwabo baraguflowing, baragukurikirana. ubwo bishatse kuvuga ngo ntagire umuntu utanga amafaranga, nta muntu wagatanze amafaranga kuri promotion ngo bamupromoting. Nawe nakabaye nza nakubwirira okay mfite iki gihangano, sibyo? Iki gihangano wenda tuvuga ukora ibintu biri seri, hari abantu bafite ama profile ariho ibikorwa biri seri gusa, yego, ku buryo utazana nawe igihangano cy'ubugoryi ngo haye umuntu ngo promoting. ufite indirimbo man ifatika. Ubu se baniyo Bosco bazamutse se ari uko ngo batanze amafaranga ya promotion, ariko babonye ababafasha. None se reba nka Irene, weho zana ikintu gifatika ugihereza umuntu, ntabwo yakoga kugipromoting. Irene ni urumodo wanjye, we ntukajye umuvuga uramujene ntawe. Sindabeshye ubwo ngo nawe nabaho uzarebe nk'abajeni bazamukira muri Lucky Versus muri kira kiganiro cya Versus gica kuri RTV, ese baba batanze promotion. Wewe niba bari kumva ufite ikintu gifatika cyiza barakuzamura, so niko byakagenze rero. Ahubwo none usanga abantu nzaba abajene benshi bakora promoting bagatanga amafaranga, indirimbo yabo nirenga n'ibihumbi 2,000 bya views. Nyine ikibazo ni ukubona uwo muntu ufite umutima wo kugufasha, akaba ari nayo mpamvu rero ebo yanjye uko imeze seriye ndabikubwira gutya Fiston, ibintu bifashiriza. Ntago twe turi hano kugira ngo iyo ufite talent irivugira. Rero nujyo ubona ufite talent, ubona ufite ibikorwa byivugira man, ugatanga amafaranga ngo uri kugira ngo ubone promotion. Tuzi abantu benshi bagiye bazamuka ari uko bafite ibihangano byabo bifatika bifite imbaraga. Tuzi ni benshi ba Israel Mbonyi indirimbo ze zarivugiye ziramuzamura kugeza ubwo zamushyize ku rundi rwego. Tuzi ni benshi man, ni benshi. Upfa ko ufite impano, ufite talent urajya kuyishyura iki, ahubwo wowe bishore mu bindi. Ayo mafaranga wagatanze yashore mu kugira ngo promoting ahubwo talent yawe, ukora indirimbo nziza wikoreye muri studio igezweho. Come on, ibintu byawe bizivugira man, byawe bigende neza. Katugire ku musozo, nta kintu wabwira abanyarwanda cyangwa bakihera urubyiruko ariho hantu honyine bashobora kujya kugura imyenda myiza kandi igezweho, waba uri umujene, waba uri umugore, waba uri umusaza, waba uri umupapa, afite n'abakecuru n'abambika. Kandi ikintu nakunze amafaranga yose wajyanye koraho icyangwe. Ebaze agwana icyangwe akavuga ati man, ayo mafaranga uzanye ni make, ariko yasige utwara imyenda uzazana andi nyuma wayabonye. Aranagukopa, bambwire nimero ziwe kugira ngo aranagukopa. N'abashaka kwiyambarira neza bakagaragara neza nkawe, ewana bamugereho. Mucyo shop ni muzima cyane wa mujene. Era mujene nawe kubite address ya mbere ni mu izindiro Kimironko hariya. Barase barahazi. N'abantu bakora na online man. Ari? Na online arahakorera. Na delivery byose arabikora. Nomero ze ni 0791714182. Icyo shop 0791714182. Ushaka rero kwiga ibijyanye n'amategeko y'umuhanda cyangwa se gutwara imodoka, ubwo ndi kuvuga cyane mu bashaka gutunga ama license na permis ibintu nk'ibyo, ukaba ufite provisoire, kuba uri umujene w'Ikigali udafite diplome, udafite license. Nitwa Orchid nk'ibisanzwe, nyita Orchid promoter, nyita umugisha w'abandi cyangwa se umugisha wabo ndusha ubushobozi. Ushaka rero amafoto meza, video nziza kandi bikeye binagaragara neza, nta handi wabisanga uretse muri Photo Focus Studio. Bakora hano Kimironko, nimero zabo ni 0781157970. Zoroshye kuzisubiramo no kuzivuga 0781157970. Bagane bagukoreho ryake. Njya numva bavuga ngo rero nta foto nta cyabaye, kude chapeau, go ahead. Defia ndagushimiye, ciao ciao.